Hello guys, mumeze mute? Ni umuhungu wanyu Left Hand ugarutse. None uyu munsi nje kukwereka uburyo wakora KYC ya Interlink. Yego. Mu minsi ishize basohoye version 5 ku itariki 5 z'ukwa kane banasohora no guhita bakora KYC, noneho KYC kazakurikirwa na migration of verified ITRG. Yego. None uyu munsi nje kubereka uburyo wakora KYC ubundi wayiza tugakomezanya. Mbere na mbere urajya muri Play Store ubanze wa updating Interlink. Niba ukoresha Android, niba ari iPhone uragenda ukande App Store. Nuyizo tuza hano hasi handitse verified ITRG. Hano hasi uri kuhabona. Tuza hano handitse ngo verify now. Verify now. Kandi utegereze gatoya ko wafunguka. Ntago bitinda cyane. Noneho iyo hariho ads nyine ads kakabura ko kwamaza urakareba kana izo ugahita ugakupa ubundi ugahita ukomeza. Igikora ko mbona yakubye katinda gatoya gufunguka. Yuko utongera ugakandaho. Urabona ko ngiye KYC level zose 3 nazishoje. Iyo zaho zishoje ufite screen imeze gutya. Yego. Iyi video ndayibategura kuyonze mbereke step by step uburyo bakora KYC, ibintu banza gukora mbere yaho ubundi wayiza KYC yawe ukayijyamo neza nta kibazo. Yego. Abantu umuntu wese washoje KYC uzasanga hano hameze gutya. KYC igizwe na level 3, iya mbere, iya kabiri n'iya gatatu zongiye kubereka mu kanya. Reka nze mbaze mbereka uburyo noneho uhitamo umuvalidator, noneho umuvalidator nawe nyuma guhitamo bakohereza notification ko umuvalidator yaguhisemo, warangiza ugahita ugira wohereza document. Reka nze sasa byose nze mbibereke uburyo uhitamo umuvalidator, noneho umuvalidator akajya guhitamo akagusoreza level ya mbere, iya kabiri n'iya gatatu. Noneho izo level zose ngiye kuzibereka uburyo zose zikorwa muri iyi video. Yego. Nkwibutsa ko nyamuneka niba urwa mbere ugeze hano ugiye gukora subscribe, like, muri comment video n'igirangira ujye ushyiramo ikintu nyine wumva twagukorera kugira dukomeze tujyane. Twagiye sasa ngiye gukwereka uburyo uhitamo umukurator. Muri hangana nkoresha kandi ga telefone kuko iriya KYC nayishoje ntabwo nabibona uko buryo mbereka ko uburyo bahitamo umukurator. Nkoresha kandi ga phone. Urahita uza hano hasi kuri verified ITRG. We muntu utaratangira KYC na rimwe nta kintu na kimwe urakora. Nurangiza uhakande. Numara kuhakanda uhita uzamura gutya handitse ngo verify now. Verify now. Nurangiza uhakande. Hihangana gatoya. Tegereze gato nyine urategereza gatoya bitewe n'uburyo application nge mba nashyize ibintu bituma hatazamo ads. Yego. Ariko wahita hazamo akazi wagasoza ugahita ugakuramo ubundi ugakomeza. Iyi KYC nongera kwibutsa igizwe na level 3, iya mbere, iya kabiri, iya gatatu. Iya mbere urayisoza ugasubmitinga ukagira gutyo nyine. Iya mbere urayisoza ugasubmitinga bakazakwemera ko babyemeye. Warangiza bagahita noneho wasubiramo ugasanga barayembeje ugahita ujya no mu ya kabiri, ugahita wongeza n'iya kabiri. Gutyo. Uhita uza wongere ukandeho gutya. Hano handitse ngo verify now muri kuhabona. Ugomba kuhakandaho. Uhakandeho. Ntago bitinda cyane. Uhita ukandaho. Uhita bakuzana hano gutya. Noneho wowe iyo utarakora KYC na rimwe nta kintu uragira usanga tab imeze gutya. Uhita uza ugakanda handitse ngo view list of curator. Hano. Ndibutsa ko video yawe kugira ngo uze kuyibona neza ushyire muri full screen. Yego. View list of curator uhita uza uhakande. Murahabona hano hasi. View list of curator.
bahita bakuzanira ino lisite, noneho uraza uhitemo umuntu ufite abantu bakeya, uze umukandeho. Njye ndihitiyemo ino buroke niyo yansoreje KYC kuri muri ino account yanjye nkuru, nyine tu nkuru niyo nahisemo. Nawe niba ushaka uze uyihitemo, yego. Noneho iyo umaze kuyikanda kuri apply, uhita bimera gutya, uhita wivira muri application. Wowe phone yawe ikibisabwa ni ukuvuga iguma nyine iri ku murongo. Iyo umukireta guhisemo bahita bakohereza muri notification, wizo ugahita uva mu biba birangiye hano gutya. Ngiye kubereka level ya mbere noneho uburyo bigenza. Level ya mbere nibamara kukwemera uzazamo hariyemo hano mu bintu bya KYC usange hameze gutya. Yego, hariya konti twinjiraga. Noneho nurayiza uzaza uhite wuzuzamo ibintu wabyawe hano, uze wuzuzemo igihugu. Uzemo igihugu. Aha kabiri type of document, ubwo ni irangamuntu nyine, ndakeka nta muntu utagira irangamuntu cya passport gutyo. Aha gatatu uhita ushyiramo irangamuntu, imbere h'irangamuntu nyine hari habara amazina yawe n'ibiki byose, hariya uhita ugenda uhahitemo, yego. Nurangiza byose umaze kubyuzuzamo imbere n'inyuma hose, uhita ukanda submit, yego. Ubwo biba birangiye, noneho ugahita utegereza. Tujye muri level noneho ya kabiri. Ngiye kubereka no muri level ya kabiri ukuntu biba bimeze. Level ya mbere bimeze gutya iyo urimo urategereza, iyi ni iya mbere nyine, ariko reka nze mbereke na level ya kabiri n'iya gatatu zose, kugira ngo ibintu byose bikomeze kugenda neza 5 kwa 5. Step ya kabiri ikintu ukora ni ukuza gutya ni uku-uploadinga document ufite kano gapapuro n'irangamuntu yawe gutya, bimeze gutya. Agapapuro kanditseho ano magambo, ifoto uba babigufotoye nyine ugahita ubya-uploadingamo, ugahita ukanda hano hasi handitse ngo submit. Submit muri kubabona hano hasi, ni uku-uploadingamo tu, yego. Noneho iyo urangije hano urategereza nabwo utegereza igihe runaka bakayemera. Iyo bamaze kuyemera uhita ugira ute, uhita nyuma yaho uzajya no mu ya gatatu tu, yego. Ubu ni muri level ya gatatu. Iyo bamaze kuyemera nabwo uhita applying umukireta, gutyo nyine uko bigenda. Ubwo level ya kabiri umaze kwisoza, wakurikiyeho indi iya gatatu yoroshye cyane, yoroshye idasaba. Ni ukugira ngo gufotora ufite telefone yawe igaragaza screen yawe nyine ma ITRG, ubundi nawe ugahita uya-uploadingamo. Ni ibintu biba byoroshye. Level ya gatatu yo ni uku-uploadinga ifoto. Bagufotoye ufite telefone yawe igaragaza screen ya ITRG yawe mu ntoki nyine, kano gafoto umuntu abona uburyo kameze. Naho uragenda wa-uploadingemo iki, agafoto kawe bagufotoye ufite za ITRG nyine, telefone irimo ITRG mu ntoki. Nurangiza wa-uploadingemo ifoto, nurangiza submitinge, yego. Uko niko bigenda, niko KYC ikorwa, yego. Abantu mufite ikibazo mwese munsange muri comment mumbwire, ndabasubiza byose ntaribi.